Mu gitsina hahise hazamo ibintu by'ibisebe bisizeho ibintu bimeze nk'aho ari nk'umweru, hakahora hanyenya amazi. Bo hirya mu kibuno haza ikintu kimeze nk'igiheri se niko twabivuga, kinini. Ngo rero kugira ngo imyaku n'imikoshi ngo bikuveho, ngo ubwo ngo ndakujya hejuru ngo tubikore, ngo nibwo ngo ibintu byose ngo bizaba bikuveho, ngo bituma utabona uwo mugisha. Umugabo bita Tobari impano y'Imana wamumenye ute? Mwamenyanye mute kugira ngo agutuburire? Impano y'Imana Tobari ukuntu twamenyanye, ngewe nahuye n'umuntu w'umukobwa. Uwo mukobwa arambwira ati yarabanje anyohereza video. Akohereza video? Yego, ya Tobari n'undi mubyeyi bari barimo batubura amafaranga. Yego. Noneho mpita mubwira ati umva ubu ngubu rero nanjye ngiye kumuhamagara azampe ku mafaranga. Yego. Arambwira ati nibyo, nimba bishoboka umuhamagare ntabwo wewe, kuko hari ahantu nanjye nigeze kujya barayampa. Okay, ako kanya nahise muhamagara. Cyabikora ikintu ntibuka, ntabwo nibuka ari mu kwezi kwa kangahe. Ibyo nta kibazo, apfa gusa n'uyu mwaka wa 2024. Yego. Ubwo maze kumuhamagara twahanye gahunda, ariko muri izo gahunda twaravuganye, arangije ambwira ibyo ndi bukore. Yego. Amaze kubimbwira ndabikora. Maze kubikora arambwira ati rero ako kanya ahita wohereza igaziye y'inzoga. Nahise ko mbwira mu matima nguza amafaranga, ariko njye nari ndi mu kazi ko mu rugo nyine. Yego, ubwo ni nacyo ukora akazi ko mu rugo? Yego, nkora akazi ko mu rugo. Yego. Mama yaragiye nyine arashakisha, anyohereza 10,000, na murumuna wanjye anyohereza 10,000, biba 20. Tobari mbamwoherejemo 10 kuri telefone. Yego. Ayandi arambwira ati wowe uzaze unsange ku gicumbi cy'ababyeyi. Yego. Naragenda ahamusanga ni ku Gisozi. Ibyo yagusabye wakora ni ibiki? Bo yarambwiye ati ambura ubusa, ufate intoki zawe uzishyire mu gitsina. Yego. Okay, narabikoze kuko nari nzi nyine ngo agiye kumpereza impano. Yego. Ikintu cyambabaje rero ni uko ntanayibonye. Yego. Yego, nayo narayimuhaye. Wamuhaye ifoto? Nayo narayimuhaye. Urangije umubwira ko wabisoje kubikora, akubwira ko ukora iki kindi? Yahise ambwira nyine ngo nimwoherereze amafaranga. Umwoherereza angahe? Namwohereje 10,000. Yego, kumwohereza 10,000. Kumwohereza 10,000, nyuma twarangiye turavugana. Yari kuri 18. Yari kuri 18, cyabikoze ntabwo nakibuka ngo uzi kwa kangahe. Yego, mwakoreshaga WhatsApp cyangwa mwakoreshaga guhamagarana bisanzwe? Hari aho twahamagarana, hari aho twakoreshaga WhatsApp, ariko njyewe nagiye mbisiba ibyo twavuganye. Ariko hari amajwi make wenda waba ufite? Yego, mfite ijwi rimwe ryo ndarifite. Ndarifite rwose. Ngaho komeza. Ubwo ngubwo narateze ndamusanga kuri 18. Yego. Maze kumusanga mpita muhereza bya bindi 10, bisanga bya bindi 10 bibaye 20. Umusanga aho ngaho yari yakubwiye se ngo ni ku gicumbi cy'ababyeyi? Yego. Ni mu kahe gace wamusanze? Ni muri Kirehe, ni Kigali, ni? Ni Kigali ku Gisozi. Ku Gisozi niho atuye se cyangwa ni haba? Oya, niho akorera, niho ababyeyi baba. Niho abo babyeyi be baba? Yego. Babyeyi bwoko ki? Bwo ni abakurambere? Ni abazimu. Ariko we ngabita ngo ni ababyeyi, twebwe niko tubizi. Naragiye nyine mbasangayo. Ngishikayo narambuye inkweto vuba vuba cyane. Ni mu nzu mwabikoreye cyane hanze? Ni mu nzu. Yego. Ubwo arangije amurikira bababyeyi amafaranga muhaye. Abo babyeyi warababonye? Hoya. Yahise afata amafaranga muhaye. Ayafata mu ntoki nyine, amera nk'uri kwiyereka nk'umuntu bari kumwe, kandi ari kwiyereka ba bazimu. Yego. Ngo arangije arabakomanga, akomanga hasi. Ngo babyeyi, ngo wa mwana ngo twamuzanye. Mwari muri salo, mwari muri mu cyumba, mwari he? Twari turi mu cyumba. Njyewe yankuye muri salo, turakomeza tujya mu cyumba. Yego. Anshyira bikuveho, ngarabanza kujya hejuru mu bikore, ngo nibwo ngo bizatuma ubona umugisha. Ngo niho ngo imyaku n'imikoshi biri bumveho. Iryo jambo akunda kubikoresha cyane, ngo imyaku n'imikoshi. Narabyemeye kuko nari nzi ngo mugani ngiye kubona umugisha. Narabyemeye kwanza, sinanagira ubwoba kuko bwari bwo bwa mbere nashya nambabaje kwanza. Uretse gato, ubundi yari yakwemereye amafaranga angahe kugira ngo ibyo byose bibe? Wari wamwatse amafaranga angahe? Nari narimwatse 5,000,000. Yego. Mubwira ngo ngiye kubakira iwacu. Yego. Ubwo tubisoje ibyo ngibyo, narasohotse tukibisoza yahise ambwira. Mubisoza se abantu hari uburyo babisozamo, nawe ndi umuntu mukuru. Hari uburyo babisozamo babikoze nka turo 1, 2, 3, mubisoza mwabisoje kuri turo imwe, mwakoze igihe kirekire, ni gute mwabisoje? Oya, ntabwo ari igihe kirekire. Ntabwo ari igihe kirekire cyane. Ni inshuro imwe pe, aho sinabeshya. Yego. Ni inshuro imwe, ariko nayo urumva ntabwo ari yoroshye. Ubwo ngubwo arangije ababyeyi batamubwira ngo nacire kuko amafaranga. Ababyeyi baramubwira ngo nacire ku mafaranga? Njyewe aba ari byo yaciraho. Ngo we yacireho? Yego. Abo babyeyi warabumvaga se? Pe, narabumvaga ni ukuri pe. Bari bari he? Baba bari munsi mu butaka hasi hasi. Munsi mu butaka hasi. Ukajya wumva bavuga ariko ntubone ikintu kiri kuvuga, ariko ukajya wumva bari kuvugira munsi. Ubwo nyine nanjye nakoze ibyo ari kumbwira nyakiraho. Barangije baramubwira ngo kuraho inoti imwe ngo uyimuhereze. Zari za 5 zikonje. Arangije ampereza 5, baramubwira ngo rero ngo nagende ngo yihuse ajye gushaka 120,000 ngo kunde ngo umuhereze ayo ngayo. Naramubwira ati rero bari njye ntabwo nabona 120, njye ndi umukene. Sinakubwira akazi nkora, ngenda umukozi wo mu rugo, ntayo nabona. Yego. Ngoke ngo cyese ngo numbera ngo umugore rero ngo niho ngo tuyaguha, ngo niho ngo utambere umugore, ngo buri ko ngukeneye ngo ujye ngo nkubone. Ubwo ngo genda rero ngo ushake 120, nangwa ati ariko nubwo uri kubimbwira ntayo nzabona. Yego. Ibyo ngibyo byaje kwiyongera, arambwira ati rero niba uzi ko 120 tuzayabona, genda ushake ayo uzabona. Naragiye. Ndagenda ndashakisha, ndakuzaguza mu itsinda ibindi 40,000. Kuri 27 z'ukwa 7 pe. Kuri 27 z'ukwa 7 wagiye mu itsinda, urongera ufatayo 40,000. Yego. Ndamubwira ati rero amafaranga ubu gutya nabonye 40,000 nibyo mfite, nimba uyemera umbwire mfite nyakoherereza. Ngo ahita ambwira ngo yohereze, ngo kano kanya ngo nta kibazo, ngo ariko ngo ugende ngo wateguye ngo n'igikapu ngo duhite ngo tuyashyiramo. Nagendanye igikapu pe. Yego. Bo maze kugendana igikapu ntayo nabonye kuva kuri 27 kugeza ubu ku kwa 8. Ugendana igikapu se, ugendana igikapu icyo gihe bwa kabiri ngo ugende muhite muyashyiramo, mwahuriye hehe bwa kabiri? Aho hoho ntabwo twahuye, twavuganiye kuri telefone. Aho ho yarambwira ati fata igikapu aka kanya sinshaka ko wiguza, turabigukorera aho ngaho. Nanjye ntekereje amatike mugane ndi no kuvana no kuyaguza mu itsinda, ndavuga ati mugane reka niba ibyo ari kumbwira. Nahise ko nakira gutyo, mana yanjye iyo mbitekereje nuko agahinda pe. Byabiteye agahinda mu by'ukuri. None se ntanda yanteye, ariko nanone nahise nkuramo indwara. Iyo ndwara nagiye kuyivuza banca amafaranga menshi. Ndayihora nyine ipfa kugura imiti ya makeya. Ariko ntabwo ari sida, si n'ibiti bindi. Ariko kuko bambwiye ngo njye nta mituweli ngira kuko iwacu ntabwo twishoboye, bisaba ngo ufite mituweli. Nagenderaga kujya kugura ibinini cyangwa se n'imiti. Yego. Muri farumasi bambwira ati rero kugira ngo tukuvure. Ni kwa Cecile, gusa sinibuka ngo hitwa gute, ariko ni ahantu bita kwa Cecile. Yarambwira ngo kugira tukubwire icyo urwaye uzatanga 30,000. Kandi mbere ntarabikora nta ndwara nagiraga mu buzima bwanjye, ariko akimara kubinkorera nahise nyirwara. Warwaye indwara imeze ute? Yari ifite ibihe bimenyetso? Okay, ibyo bimenyetso rero mu gitsina hahise hazamo ibintu by'ibisebe bisizeho ibintu bimeze nk'aho ari nk'umweru, hakahora hanyenya amazi, hirya mu kibuno haza ikintu kimeze nk'igiheri se niko twabivuga, kinini. Noneho sinjye kuri tuwarete simbishobore mbese bikagorana, ntibinemera ahubwo noneho. Yego. Ibyo byarakomeje. Nyuma yaho hajya hazamo amashyira anuka pe, birise ntabasha gutera intambwe, ntaryama nticara. Mbona naramuhamagaye numva bikomeye, narabuze amafaranga, narivuje kugeza ubwo amafaranga noneho yabura. Ndamuhamagaye arambwira ngo rero kugira ngo uhereze amafaranga yo kwivuza, ngo nuko ngo uzemera ngo ukabanza ngo ukongera ukamba. Yego. Ati wanjye ngo ibyo ko numva bigoyera ntabwo nabishobora. Ati rero ngo uzaze ngo nguhereze kumugisha ngo ugende wivuze. Okay, uwo munsi nari bugiye koko. Kandi kuvuga ati nabuze amafaranga nyine, basi nzapfa kugenda bikayampa mugani. Yego. Nkimara kugera aho nagategeye moto, ni ukuri namuhaye umumotari aramwitaba, baravugana, bamuca 2000 kugira ngo umugereho. Yego, arabyanga ati wapi nabyihorera. Nari ngiye kugeraho ahita abyanga, ndabyihorera pe. Nigarukira mu rugo, nkomeza ndwara mu rugo, cyangwa narwaye nk'ukwezi kose, n'ubu sindakira, ariko biri koroherwa nyine, ndabasha kugenda ndicara ndaryama nta kibazo, ariko n'ubu ndacyashaka indi miti nyuma y'icyo gihe. Uri gukira kubera ko wahawe imiti n'abo bantu se, cyangwa n'Imana iri kubikora? Nanone ntabwo navuga ngo ni Imana nubwo ifatikanya n'imiti. Yego. Nahise njya muri farumasi ngura umuti wo gusigaho, ngura ibinini byo gucisha hasi. Ubu biri gukira ariko ntabwo ari neza nyine, ariko si kimwe. Yego. Yego, ibyo byarakomeje n'ubu ndacyabana nabyo, ariko nta birenze mbese, sinabanye birarenze cyane. Ko mbabaje cyane mukobwa wacu, usize mu gaciro waduha totari y'amafaranga bwite yakuriye? Mana nayibaha pe. Nangahe ugereranije nako yavuge kuko urayazi, ni wowe uyazi. Nakwirirwa ngereranya ni 60,250. Wowe yakwihereye ni 5 byonyine byo gutega? Byonyine, si no gutega ahubwo nuko ari ababyeyi baba bamubwiye ati kuramo inoti imwe uyimuhereze. Yego. Yego, impamvu ari 60,250. Bwa mbere namuhaye 20, ku bwa kabiri mwoherereza 40,250 kugira abone ayari bukatwe. Yego, bitaba 60,250. Ese icyo cyumba mwari murimo, hari harambuyemo imisambi, imikeka, hari hameze hate ishusho yaho? Yego, harimo utuntu tumeze nka bajyana muri tuwarete, hakabamo imikeka, hakabamo n'igitebe kinini cy'umukara. Yego. Gikoze nk'igitanda, gikoze nk'igitebe, byose urabona ariko kimeze pe. Mbese ni nk'igitebe cyo waryamaho ukanicaraho? Yego. Nacyo yakuryamitseho? Cyo yandyamishijeho. Yego, ubwo akimara kundyamishaho yahise akomeza mu kindi cyumba ntazi. Ariko hagati aho ngaho tuya kubikora ngipfukamye aho, yarabanje afata akantu akanshyira mu zuru, arambwira ngo ngaho shoheza ngo ubone ibyo bavuga nabyo, kuko nyigira ijwi rinini, kuba ari kugira ngo ijwi rite ryoroha. Yego. Nahise ngashoreza njya nagabanya ijwi, numva kandiye mu mutwe. Nanakarwaye n'igihe kwanza nkajya mpfuna ngapfuna amaraso, natemura ngatemura amaraso. Yagusize, wasize ako kantu mu zuru kugira ubashe kuvugana n'abakuru, karakurya byataye ku buryo wageze kuri level yo kujya witsamuka amaraso akaza. Cyane rwose kabisa pe, nanjye niba byari agake biranyishe, kandi iyo muri kubikora ntabwo ushobora kumureba mu maso pe. Uba usinziriye, ntabwo umureba, nimba ari bike bagushyizemo. Noneho nyuma yaho usibye ko ndibuka igihe naje kuryama, nkajya murota nkabona andi imbere neza neza, kandi n'ubu biba bisa nkaho wagira ngo yaranandoze. Ubu iyo nicaye nta mirimo mbese nkibasha gukora, nk'ikintu nk'igisazi cya ubwenge yagiye bwaragiye, mbese usanga mfite ibitotsi, umutwe ni hatari. None se wigeze ugira abantu uganiza iyo nkuru, cyangwa se b'abayobozi cyangwa n'abandi n'inshuti? Inshuti wenda nshobora kuba nabiganirije, kuko yari yarambwiye ngo ni ibanga pe, ntabwo nabiganiragaho cyane, cyangwa numvaga mfite kuba nabivuga, kuko nirasiye nangiye kubakira iwacu. Wenda hari abo nabwiraga ati bana mu minsi iri imbere ngiye kubona amafaranga, nyine utuntu turi aho, ariko simbamenera ibanga risesuye. Keretse wenda nk'uwo mukobwa wampaye iyo videwo, wenda nawe nshobora kuba nababwiye uko bishobora kuba byaratangiye, ariko nyuma nkimara kuyamwohereza ntabwo yigeze amenya sitori zanjye uko zagenze. Yego. Yego. Ubu ufite imyaka ingahe? Ubu mfite imyaka 21. Ufite imyaka 21. Yego. Ukora akazi ko mu rugo aho ngaho i Kigali? Yego. Iwanyu bwite ni he? Iwacu bwite ni Rusizi. Mu karere ka Rusizi. Yego. Mukobwa kumbabaje, hajya witwa nde? Yitwa Izabaye Anita. Izabaye Anita. Yego. Mbabaje mukobwa, gusa ni ukwihangana. Uriya mugabo twakunze kubwira abantu ko ari umutekamitwe, abantu ntibumve, kuko atari umutekamitwe aba yaranaguhaye yatubutse nibura. Biranashoboka ko no muri icyo gikapu wenda nta n'ayarimo, hari harimo make nyine atangana nayo yakwemereye. Kuko ntabwo byumvikana ukuntu wajyayo akagukorera ibyo byose ukavanaho 5000, kandi yagusabye ko araguha amafaranga uhageze. Ni ukwihangana, turakora igishoboka cyose, twigisha abantu, tubwire abantu icyo bakwiye gukora, kandi nizeye ko ubu butumwa utanze buraza kugerwaho n'abantu benshi. Yego. Bakamenya icyo bakora, kandi ukomeze kwihangana. Niba hari ikindi wumva wavuga cyangwa se ubundi butumwa wumva watanga, naguha umwanya ukawutanga. Yego, murakoze. Gusa Abanyarwanda, impano y'Imana Tobari bamumenye, ni umuntu urya amafaranga y'umuntu atitaye uko amubona, kandi aguma amushuka pe. Ufite ubwenge ntazumve ibyiwe, mbona azashoka ngo arayatanga koko, ariko ntibazagendere ko babibona nka kuriya, kuko nanjye bajya kundyana ko nagiye mbibona, ndetse yaranamamagara akambwira ese ibyawe bigeze hehe ngo tubivane mu nzira. Mfite byinshi byiwe, yewe n'amavidewo ubwe yagiye anyiyoherereza n'ijwi rimwe nshobora kuba nasigaranye, ndabifite kabisa. Kandi na nimero ye ya telefone iriya akunda gushyira kuri masikirini urayifite? Ndazifite, ndetse ni ebyiri. Ni ebyiri. Afite iherwa na 93, afite iherwa na 21, kandi nawe ubwe afite izanjye, kuko no kuri sitati mbona ibyo yashyizeho. Yego. Ugera wenda tugarutse mu kiganiro, mbere y'uko ugera kwa Mpano y'Imana bwa mbere, moto yarakujyanye uturiza ahaba cyangwa yaje kugutora ahantu muruhurira mu nzira? Okay, yarambwiye ati nibagushyitse ahantu hari etaje. Tukihagera twaramuhamagaye, arambwira ati manukaho gatoya. Ni ahantu bita ku Kinamba. Ku Kinamba. Yego, naramanutse nshyika neza neza ahari. Icyo nakoze nagiye kumva numva arambwiye ngo aransifura, mba nambutse umuhanda tayari mba ndahageze. Yego. Iyo nzu iri aho ngaho hafi y'Ikinamba iteye ite ku buryo wumva waharangira nk'umuntu uhatuye hafi agahita amenya ati naha? Mana yanjye, iteye nk'inzu bisanzwe, nta n'ibirenze byazo. Mbese uko nayibonye, mbona ni inzu ukiri kuri uwo muhanda niyo uhita ubona nyine iciriritse. Hirya hari abantu basanzwe, nimba ari abo bakorana. Ndetse ntekereje ibyo akora, ntabwo abo bantu bashoboye, kuko bari bari no kundeba ndetse cyane pe. Bigaragara ko hari amakuru bafite. Yego, kuko ikindi yakubwira ngo, aho kukubwira ngo mpamagare, ahita kwandikira ngo duhamagare. Duhamagare. Yego, ntabwo ajya avuga ngo mpamagara, duhamagare. Bigaragaza ko wenda baba ari benshi. Afite abandi bakorana pe. Gusa ikintu njye nakifuza muri njyewe, kubw'agahinda yanteye, ubaye n'umvugira basi se nampereze ayanjye namuhaye, kubw'uko njye ndi umukene daweya. Ajya afasha abo bakire, nawe njye ndi umukene, azampereze ayanjye cyangwa se ampereze iyo mpano wenda. Bitari ibyo, mpano y'Imana bazamuhane. Buriya bagiye bagacekinga iyo nzu, bayisangamo icyobo abo bantu baba barimo. Yego. Nta mpano rero uriya afite, ntazo. Umva, kuko n'aho hantu abo bakurambere bari, haba hatatseho akantu k'akazenguruko, ni naho akomanga gutyo umugoye gitumo. Waba ngiye gutya no kubibona mu maso pe, ngiye gutya n'aka kanya mfashitse nahita mwereka ati na ni ukuri hahanzemo ikintu pe. Bikirimo rwose. Bo rero komeza kwihangana. Yego.